ibihe byiza kuri mu mwako subscribe kuri Gospel Media TV uno amungo abanyarwanda Jesus Kristo wampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi imbere ya screen yanyu uyu mugabo mubona sugambere mwa mubonye singombwa wenda ko giyewe mvuga amazina y'umugabo kandi ubwe ahibereye araje abibwira ariko ndabizi neza katari ubwa mbere mwa mubonye murakoze cyane gahunda ni hola kandi ni twende kazi Bishop Habineza rumwe mu bantu bagaragaye muri MAINE muri retreat ya RPF retreat yagenze ite muri make wagira ngo yari iteguye imyaka 5 yagenze neza ubwitabire bwari bwiza yari yari yose inyigisho zari sawa kandi twahagira ikirere kiza kabisa inyigisho nzima bavuye muri Afrika bavuye muri Canada na Amerika yose twagize ibihe byiza urumwe mu bantu bagiye babona za retreat nyinshi zagiye zibaho iyi ngiyi wabonye itandukaniye n'izindi cyangwa se n'uhe mwihariko wabonye kuri iyi ngiyi iyi mwihariko wari uhari ni uko yagize ubwitabire bw'abantu kandi yari ihuje ibihugu bibiri yari ihuje Canada igahuza na Amerika tukajyana timu nini yari i Kigali tukagira hanyuma abacuruzi hari ingeri zose zari zirimo abahanzi mu bigaragara iyitandukanye n'izindi nagiye mbona ndebye igihe cyateguye mu gihe kitari kinini cyane kandi ubwitabire ukaba neza bikagenda neza noneho muri make ndagira ngo wenda utunyuriremo muri make nka Bishop Habineza witabiriye iyi retreat ya RPF yabaye muri Portland Maine ndagira ngo noneho utunyuriremo muri make nk'abantu batigeze wenda babasha kwitabira ubanyuriremo ati byari bimeze gutya purpose ya retreat yari iyi n'iyi noneho kugira ngo nabo babashe kuba bakungukirwa ariko bikuvuyeho purpose za retreat ni nyinshi ariko iyi ngiyo yari good package package nini cyane nakubwira ko hariho iminsi itatu yari Friday Saturday Sunday then ubona ko hariho package ndende bari bahari bagiye babikurikirana bagiye babona amakuru atandukanye hari programme yo kuwa gatanu aza kubaho ibintu byinshi byagomba kwakira abantu hari indirimbo za murare habayeho ibiganiro bitandukanye and habayeho amateka y'umuryango muri diaspora ndetse na Amerika y'Amajyaruguru tureba guteza imbere ubufatanye bwa community z'abanyarwanda hari ibintu binini cyane hari uruhare rwa buri umwe wese habayeho inzira n'ikigero cy'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ku ishusho rusange twarebye ingamba n'urubyiruko mu rwa diaspora y'amajyaruguru kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside twagiye tureba ibintu byinshi byari bitandukanye amavugurura y'ingenzi hagiye habaho ibintu binini hagiye kuganira ku ishoramari ryo muri ry'aba diaspora bashobora kwemvesa mu gihugu kandi twari dufite pano zari zigiye zirimo ubushobozi bukomeye cyane so uruhare rwa diaspora mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no guhangana n'abasebya igihugu twaganira ibintu binini cyane byanagaragaye wa mugani ko hari n'abashoramari benshi cyane hari umushoramari Jimmy hari Coach Gael hari n'abahe bandira harimo abashoramari baturutse muri Arizona ba Leopold harimo muri aha ngaha bo muri MAINE Leopold nawe n'umushoramari harimo abashoramari bari aba Brazil bari hariya abashoramari ba Mugabo Victor harimo abantu bamaze kugera kuri 1 million status bashobora kuinvestinga hanze ya Amerika so bigaragara ko harimo ikintu kinini cyane harimo potential z'ingeri zose bivuze ngo ubungubu babonye opportunity yo kuvuga ati abantu amafaranga bayashore nta kibazo bayashora mu gihugu cyabo cyababyaye cy'u Rwanda cyane rwose barabizi ku Rwanda tugeze muri mini bumwe ifite programme nyinshi zitandukanye z'itoro ry'igihugu
hanama program menshi yari come and see go and tell. Mm-hmm. So as a citizen ufite ubwene gihugu butakurwaho u Rwanda na bwashize itegeko ku bwene gihugu bw'Abanyarwanda arabugumana n'utekereza ko yakwiyambura ubunyarwanda ntago bishoboka. So kuba uramutse ubonye sosi y'umutungo muri bihugu bya Amerika ukafataho make ukinvestisa mu gihugu cyakubyaye ni icyitegererezo kiba gikomeye. Umwe twagiye tugana abango birabujijwe kubika amagi mu gatebo kamwe biba bisaba kugira ngo ugire na some investment nutaha usange inzu yawe urari wawe imodoka yawe gufate ku kibuga k'indege ino utembere urye ibiryo byawe bitetse hari mu gitanda cyawe ino biriya byo kugerana no mu gihugu uvukamo karama hotel ubyo ntago ari ngombwa cyane ugombye kuba ufite akantu ka kazu kawe kari hariya kagutegereje igihe udahari kugashyira ku isoko ku karentinga. Yes, uko se wenda wabibonye cyangwa se mu mboni yawe uko wabibonye wabonye abantu murari meze gute abantu bari bishimye cyangwa se wenda abantu barafite akango nono urare ni fura ubwo hoteli yagiye twiyamita dusohora amasaha twaye amazemo. Ni ukuvuga ngo ari umunsi wa gatanu murari yari fura ku munsi wa gatandatu nabwo bahabayeho gusozwa n'igitaramo no kusande dusoza nabwo byari igitaramo. So ni ibintu byose byari birimo murari. So ni ukuvuga ngo hoteli abatse ko mudataha abahanzi bari batumiwe ni nk'abande harimo umuhanzi w'icyamamare muramuzi ni Masamba Intore adaro ni Ntore Jacques nawe no murimba tradition n'indimbo za Kinyarwanda bari bahari torero babyinye akazi cyabamare gikuru ariwe bita The Ben no twita Tiger B yara performing in 2 days akurikirana kabisa Deju successive yara performing the Saturday night na Sunday night. Noneho mu mboni yawe nanone ndagira ngo wenda utubwire abanyarwanda muri rusange bari bitabiriye iyo retreat ya RPF kubgawe wabonye batahanye uwuhe mugambi cyangwa se iyihe ntego nyuma ya retreat. Wundi rega come together y'abanyarwanda guhura by'umuryango za Rwanda Day no kukongera kugana spirit ya Kinyarwanda guhura abanyarwanda kukera barataramaga uburyo wahuye n'abantu gatarama ubugize ikintu cyo kongera kwibuka iwanyu kukabavukanye ku ishuti kandi by'umwihariko wibuke ko hahise hakurikijwe n'umuhango wo kwibuka ndetse no gutangiza gushyira ahantu urwibutso ahangaha muri MAINE rwagombaga kuba nk'urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. So rero MAINE yari ifite ibintu byinshi umuntu yagombye kuba yarakurikiranye kandi bikamugirira umumaro. Niyo mpamvu guhura kw'abanyarwanda harimo umugambi mwiza harimo gahunda nyinshi cyane. Ubundi busanzwe Bishop wowe utuye ahagana yoza sini turi hari azakakiro hari ujya nduvuga muri Amerika muri Amerika nuye muri state bita Arizona. Ubwo ni ukuvuga ngo retreat ya mbere ibereye muri MAINE nibwo bwa rubwa mbere ibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibereye muri MAINE ubwo se ku buryo uteganya ko nka retreat ya kabiri ishobora kuzabera muri Arizona. Ni ukuvuga ngo Arizona tu ibendera ryarazamuwe barabizi turerera ya zona ya zamuwe treat ya kabirishwa kuhabera Rwanda Day yahabera Arizona tumaze kuzamuka kubyo nababwiye nzafata gahunda yo kwamamaza Arizona imere nka Kigali. Ubwo rero no kuvuga ngo Arizona amarembo arafunguye 24 hours icyari cyo cyose cyahaba twaki inyuma amakuru nakiriye vo muri treat nuko Arizona yahawe igihembo ariko ntago turamenya ngo icyo gihembo ni iki ndagira ngo bidusobanure Bishop. Ego Arizona yahawe igihembo nk'abitabiriye kandi nk'abakoze igikorwa cy'indashyikirwa cyo gushyigikira iki gikorwa cya retreat kandi ndamenyesha abantu ko mu ma state ya kure abantu baturutse kure cyane uretse Afurika na Canada Arizona niyo ya mbere state yari ifite abantu benshi bitabiriye ahangaha. Hari team ya Motherland Clinic iyobowe na n'umucuramari Jimmy yarimo abantu hafi 20 ushobora gushyiramo iyindi komite n'abandi bantu bari bahari bagira nk'abantu 10 so twari turimo abantu 20 barenga 30-40 bari baturutse muri Arizona. Ni ukuvuga ngo igikombe kirimo ubushake bwo kwitabira hakabamo n'ubushake bwo gukora bukoresheje ibikorwa bifatika bya contribution.
Asante sana Bishop kuba wenda duhaye summary ya retreat ko yari meze. Murakoze cyane. Abadukurikira kuri Kasuku Media TV ngira ngo mwabonye Bishop Habineza Jean Claude akaba ari warutubereye ari ya muri MAINE kugira ngo abashe kuba yazaduhereza summary ya retreat uko yagenze. Ngayo nguko rero ababishaka muze gukora subscribe n'abatabishaka hano rwose nategeko rihari.